Imigati, nemigati iba iseye ibiheri by'imigati biboneka ahantu hose kandi nawe ubwawe wabyikorera ubivanye mu mugati. Turi bukenere tungurusumu, birumvikana turakoresha tungurusumu nyinshi kugira ngo burete zacu zize kuba zimeze neza. Turi bukenere kibe magi eshanu, turashyiramo kibe magi gusa, ntabwo turi gukoresha umunyu kuko burya abantu benshi ntabwo bakunda umunyu. Turakoresha kibe magi rero eshanu. Turakenera kino kirungo cyitwa beef masala, ni ikirungo cyiza cyane nacyo gihumuza, nacyo iyo ugishyizemo muri burete ziba ziryoshye cyane. Turi bukenere aka karungo kitwa black pepper, ni urusenda rw'umukara ariko rutaryana, narwo turibuze gukenera. Turi bukenere kano karungo ni celery seeds, ni ukuvuga ngo ni celery ariko utubuto twatwo. Watubona ahantu hose celery seeds, ni utubuto twa celery, turahumura cyane iyo udushyize mu byo kurya byawe. Turi bukenere rero n'iyi corn flour cyangwa se maizena, na gafu k'ibigori. Ibitunguru banza kubirapa kugira ngo bebe kakakaze duto dutoya. Turape bino bitunguru gutya, birumvikana uba ukeneye iyi rap ukayikoresha. Turapa gutya, pavuro tuzikate nazo, tuzikate duto dutoya. Ibitunguru nabyo turabikatakata duto dutoya. Tuvanzemo viyandashi zacu, tuzishyizemo bya biheri byacu by'imigati, tuzishyizemo tungurusumu zigomba kuba nyinshi, tuzishyizemo ya maizena cyangwa se corn flour. Shyiremo iki kirungo cya beef masala, shyiremo dukeya, shyiremo iyi black pepper gakeya, dushyiremo aka karungo ka celery seeds, ni akarungo gahumura, ni utubuto twa celery. Turi gushyiramo za kibe magi zacu kugira ngo burete zacu zibe ziryoshye zifite icyanga. Tubivange gutya gahoro gahoro. Vanga neza. Ubu ngubu rwose biri guhumura cyane, birahumura neza cyane. Tugiye gutangira kubumba burete zacu, kakabumba neza. Kandi ku buryo zingana zose zikaba zingana.
ibijumba gutya neza brete zacu ndizi nibura agomba kuvamo 20 brete 20 brete nziza cyane brete igirushye mu kiro kimwe ugakuramo brete 20 ngizi brete zacu rwose ninini zirabyigushye birumvikana turakenera n'amavuta ni ngombwa rwose adushyiramo amavuta tuza gutekamo izino brete zacu tutegereze amavuta abanza ashye neza amavuta yacu amaze gushya tarangire rero teke brete zacu brete zita cyane nini rwose ibyibushye zirahiye turi kumwe duteka brete zacu ryangwa ibonye ntabwo duwe cyane rwose nawe uzasikore abusaba urugendo rwose nawe utaha rero kora subscribe kugira ngo tujye tubana ku gihe munsi muraba agaciro uw'agaciro gakomeye cyane wowe iyo waje ukabana nanjye mu gukora ibigiri bye bye rero nawe utaha nari Master Chef Johnny bye.